Ahubwo we reka umbwize ukuri, ngo hari ukuntu ngo abakobwa basigaye banywa sperm z'abagabo, ngo ibyo bintu bigezweho ngo i Kandi Kigali. ari vitamine, ngo ahubwo bituma ngo bazana amanyashi. Ii, kuko se birakora? Ngo kuyanywa. Nkawe urabona ko ufite na nyashi, tubwire wazikuye. Njyewe nazikuye mu nda ya mama, naje nziza. Ariko se Imana rero tujye Jita. tuvugane, Wasohorera umukobwa mu kanwa? Ibyo bintu reka nzamenya babikora bate. Wakemera ko umukobwa atamira igitsina cyawe? Njyewe hari umuntu uzi kumbwira ngo biriya babyita, niba ari ibiboro bita, babyita gusisa, tujye tubivuga mu abana baba bakiri gusesa. batoya kugira ngo batamenya iwabana. Ya, ikintu kijyanye no gusisa ngo nicyo kintu cya mbere gishobora gutuma ugira trauma, ku buryo uzarinda uva ku isi ugifite trauma, ku buryo nubwo wajya no muri Amerika ntibakuvura, mu Canada ntiba Umukobwa se cyangwa umuhungu? Yaba Umukobwa wakikize mu umukobwa bakora icyo bita kumusisa ashobora kugira trauma y'uwo muntu. N'umukobwa kuko barabimukorera. Agira Yewe. traumatisme. Hanyuma n'umuhungu wakorewe iyo gahunda, mana we, ariko ibintu ureba ukabona ugafata ku gikuta ukakigiriza. Uwo muhungu nta nubwo yakora sex itabanje kumukorera ibyo. Man. Ese Oruga, wowe urangiza gute? Iyo ugiye kurangiza uba umeze gute? Oya, turi kwiganira se. Buriyani we yaravuze ngo niba bituruka mu mano, wowe iyo ugiye Nanjye kurangiza barabanza bakankora mu mano. Oya, mbwiza ukuri Oruga, wowe iyo ugiye kurangiza wumva umeze gute nyine? Man, Bitangira biriya bintu gute? se kuba uri mu yindi si ugira ngo umenye n'aho byaturutse? Nyine uhita uba Nta n'umwanya wabiha wo kumenya ngo biri Shano kuva. namenye igihe byabera, ariko Ni izina njyewe ry'Imana. ubundi kiriya gikorwa iyo kigiye kubaho. Iyo kigiye Ariko kubaho. njyewe atari gutya ntabwo waba. Gute? Iyo atari gute? Ntabwo Ntabwo nagera mu nzu. Nyine wibivuga, erekana. Ariko iriya gahunda abantu barayikunda cyane ku bantu. Ah, nyine ni ukuvuga ngo hari umugore ukunda ko arangiza Hari umugore bamunyaje. urangiza Ariko si ibyo bari bintu kumutuma. waretse kukwire. Hari n'umugore urangiza bamunyaje. Yego. Wowe urangiza gute? Hanze. Iyo bakunyaje, ubwo umuntu atakunyaje. Ese hari urangirizamo imbere n'urangiriza Nawe inyuma? ni igihoni wagira ngo bamutemye mu bwonko ubu se. Mbega ndi imanzi nawe! Twatangiye ikiganiro ubwira ngo uri imanzi, nzakwigisha ese ko twatangiye Natwe igikorwa. tugenda uri kudutinza amani, ubu turiga ryari? Uburiri babushashe. Babushashe umeze neza. Oruga, mbwiza ukuri rata, nyine we bigenda gute, urugero rwawe? Yewe, nyine ni hariya gutya. Uba ugomba kuba yakunyaje. Man, biriya biboro Ari kuyishyiramo se? noneho, Ari kuyishyiramo. Nabyo nta ribi. Mbese waryoherwa wenyine? Erega ubundi abakobwa bose We imbere ntabwo abenshi. uryoherwa. Mbese umukobwa ubundi aba ashyuka kubera iki? Si uko wamukarishije, wamukozeho gutya wagwaniye? Hey, rero abakobwa 100% aho bava bakagera, benshi benshi barangiriza inyuma. Oya, ni 99%. Kugira gutya yewe amazi. Urumva harabura nka rimwe si Nibwo umukobwa arangiza. Oya, Cyane. ariko ibyo bintu harimo n'abahungu batajya bamenya ririya banga buriya. Kenshi na kenshi Hari umuhungu ukajyaho agaciro. we akumva Kumva kwikubita yuko biriya byo yakoze. ngo buriya amazi akajya muri, ahubwo akajya no muri gym ye. Ubwo Ngo nibyo umwana ngo yamwemeje, byatanje. Ngo akihanagura yamwemeje. Agafata esima akihanagura, ngo ubwo yamwemeje. Bivuze ngo wowe kuyinjizamo ikagera hafi mu kanwa, hafi ahandi uba wumva ugiye kuyiruka, ntabwo birenze kuri wowe. Ibyo ngibyo ntabwo Yewe. Ntabwo biba birenze. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo umukobwa aba akeneye. Umukobwa aba akeneye ko nyine niba bwa mbere abikubwiye aha ngaha, aba akeneye umuntu ugira gutangira, ntabwo nabishobora kubivuga ngo umuntu ngo umene imvura. Umunyazi. Umunyazi. Yes. Ni ukuvuga ngo rero harimo n'abahungu batazi ibanga ryo kunyaza ni iki. Ubundi iteka n'iteka niba ugiye gukora kiriya gikorwa, banza uganirize umuntu muri kumwe, abanze abifeelinge. Niba ubona atarajya muri mood, mwihorere, umureke, ubanze umuganirize mukubite utuji, umwihorere ubuse nkaho unamwereke. Jita, ganiriza aho rugajye muri mood. Ganiriza aho rugajye muri Yewe mood. se. Abishake. Kandi turi kuri kamera. Ntacyo. Oya Ntabwo disi we. aha byakunda. Oya, ntabwo twabyemera. Tujya mu buriri. Oya, turebe niba koko yatuma ujya muri mood. Oya, tuganire. None se niba Arajya muri umuhungu mood, najya muri utajya mood nonaha. Yakwitayeho. We urete iwawe nanjye njye iwanjye. Ibyo bintu birarangira gute? Ariko mu binyamakuru mwe tujya biri live, tukanywa biri live, ariko guteka biri live. Twakoze sha. Tubyihorere. Tubyihorere. Oya, ntabwo ikibi ubundi Gita. ikintu, ibintu utazigera ujyamo bibi ni ukujya mu bintu bijyanye n'iki wenda. Ni inkuru zo gusebya umuntu, uvuga igihugu cyawe nabi, usebya igihugu cyawe. Politiki utazi babyita kirazira. Hari kirabirarura, hari ndi umunyarwanda, hakaba iyo bita indangagaciro za ndi umunyarwanda. Ubundi ikintu cya mbere na mbere umuntu wese azirinda kujya mu bintu bitakureba. Ibyo bitakureba nibikureba, jya mu bikureba. Niba usenga senga, n'ijambo ry'Imana avuga ngo iby'Imana mu b'Imana, ibya Kayizari mu bya Kayizari. Igihe ni igihe cyacyo. Niba uri umuririmbyi jya mu buririmbyi, niba uri umunyamasengesho uba umunyamasengesho. Hari umuntu uze kumbwira ejo bundi, ariko kariya kantu MTN yarakankunze, ndagakunda cyane. MTN ndayishimiye, ndayitwikiye, irangije uhamagara amayinite ufite ikakubwira ngo yewe we. Kandi uretse twumve akantu ka gita ijambo nagakunda akahe kavuga ngo hajya ngo inzovu iri mu masengesho, cyangwa ukumva ngo yakamwanira mu masengesho kandi ubwo ari mu buraya, kandi ari muri hatana hatana. Yego man, MTN rwose gripo ndayishimiye cyane. Yego yego Gita, wowe iyo ukoze imibonano mpuzabitsina, iyo kiriya gikorwa ubwo ni finale yacyo, wowe uba wumva umeze gute? Kiriya kintu ubundi kiriya gikorwa nicyo bita mbere na mbere ukunda gukora ibintu bibiri, wowe muhungu cyangwa se uri kumwe n'umukobwa, banza umakinge sure ko uwo muri kumwe ari feelings z'ibyo bintu. Numara ari ukuntu umukobwa oya byabaye mwabitangiye, noneho tugeze ku musozo wabyo. Wowe uba umeze ute ku musozo wabyo? Ku musozo wabyo ndafiringa nkarabibi wanjye ko arimo neza, nkamwana shiri wanjye urumva umeze gute, tukaganira. Ubundi icyo bita sex, hari sex ebyiri. Hari sex ushobora gukorana n'umuntu mubanje no kurwana, ukanamukubita mukabanza mukamenagura. Hari na sex mubanza ngo mukagira gute romantique, mukabanza mukaganira mugatuza. Intore se yo kurwana yo ni bwoko ki? Ngwiki ntabwo yiga kwima kandi atakwima. Yes, urumva mukagigira kubanza gukirana, akubure kantu nako kararyoha. Uzibura kubikora mumaze gukirana, ni nko kubikora mwarashwanye we na sheri wawe mwiyunza ku kanya. Byose ikintu upfana byose iyo mubikoze mwabanze gukirana, umukobwa we yaba amaze kukwica mu mutwe. You know, wowe uba urimo guteganya mu gihe umuvuga ati umuhungu agiye ko umukobwa agiye gusa, se uba uri kumufata ku ngufu? Ntabwo ari ku ngufu, ni ukuvuga ngo biriya bintu byo kugigira ni byiza, ariko ku bakobwa bashatse ako kantu bazakagabanya bakakigaho, ahubwo kaba romantike cyane, kuko iyo umuhungu agiye kuba ahise atekereza ibintu bibiri, ajya kujya kuri cya gikorwa yamaze kwangirika hasi, yamaze kwangirika, hapfuye, hashwanyaguritse. Imana idutabare, idutabare mu izina rya Yesu. Oruga, hari umutipe mwigize muryamana wabanje kumwima nyine, ariko icyo gihe uba wumva udashaka kumwereka ko ushaka kumuha, biba biterwa n'iki? Bituma nyine biba biterwa no kugira ngo we abone ko utari ikirara, abone ko utajya ubijyamo cyane. Kandi usanzwe shaho uri none se sheri wawe nakwima akajya kuba umujama uri inyuma y'igipangu cy'iwanyu? Oya, ni ukuri kw'Imana, akagukatira akakwijyaho, yarangiza akajya kwiba. Ati sheri oya tuzabikora nambaye, twakoze ubukwe, twagiye no mu murenge bose. Yewe we, ati sheri baya kandi abe akajya kwera umuzamu, akayira umuzamu wo kwa Gita, ugasanga Gita fwenda yitwa umuzamu bita Donati, akagiye kugira kwa Donati kandi amwirukana kubera ko yagiye ako. Ako se umukobwa yaje gusura umuhungu muri ghetto, ubundi abaje kumara iki? Umukobwa buriya arabahungu, nanjye iki kintu cyambayeho. Uzi ko mutashobora kuganira mutarabikora. Genda shaka kurira n'abahungu bagenzi banjye. Ubundi niba winjiye muri ghetto y'umuhungu, ubundi wowe ugiye gukora iki? Sheri, hari ibintu bibiri. Hari igihe umuhungu akubwira ngo sho, wenda urugero, wenda dusipoze ko dukina filime, turi inshuti, ngo wazansura hano duhura mu biganiro, ngiye nkakubwira ngo sheri bimeze bite, simeze neza shu, noneho mana hano hari ikiganiro saa mbiri ungwiremo tujye mu kiganiro. Wowe uje mu bwonko bwawe uje ko ugiye mu kiganiro, none ngiye mu bwonko bwanjye namaze kwishyiramo ko ngomba gukora sex. Urumva ibyo bintu ni ibintu bibiri bitandukanye, positive na negative. Oya, hari n'uza atari muri ubwo buryo. Uwo mukobwa arabitubwira icyo gikorwa, wa mukobwa naza kubisobanura. Urumva umukobwa we aje afite ko agiye gukora ikiganiro, sibyo? Wowe mu mutwe wawe muhungu wishizemo ko mugiye gukora ndahitanye ibyo bintu deni kugira ngo muzabihuze. Man, biragora. Positif na negatif ntabwo bijya bihura. Negatif na negatif, positif na negatif, positif. Urumva ubu ugiye kubihuza kandi ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Birangira none habayeho fight cyangwa se mukana. None se nta mukobwa uza wari wagusura mutaje mu bigana aje kugusura bisanzwe. Urugero rwa hafi ndio bikubwire neza. Wenda shushu. Wenda nk'ubu twirinze ko turi mu biganiro no muri gahunda y'akazi. Ngenda gutesa mwana shushu ni ukuri nubwo dukorana akazi kamwe. Ariko njye naragukunda. No kubwa uzambabarire wenda sometimes uzama mwanya nubwo ama igihe kingana iminota 10 tuganire ariko uzanambwira uzanabinkora ya gahunda. Oya n'igihe erega ibyo ngibyo utanabimubwira iyo bimubwiye uba wishe gahunda nagaza hari igihe uba ukuruye nawe ushaka gukururwa koko noneho wa wundi udashaka gukururika se ashaka kugira ngo duhe abantu ubutumwa bamenye positive na negative. None se hari igihe umukobwa atazi ko murakora imibonano mpuzabitsina mukayikora yego bikarangira bibaye ibaze noneho bimubwiye ari iwabo ntago yaba akishe. Wereka nkwereke ahari umukobwa mukora imibonano mpuzabitsina mutabiteguye bihanze mwaje muri party mushaka kuba muri party oya njyewe ntago ndabyumva neza. None se oruga umubiri ukagenda ujya ukaza kujya muri mood y'ibyo bintu biragoye kuba umukobwa yaza azi ko mugiye gukina filimi wowe ukahitamo ukora imibonano mpuzabitsina ibyo bintu wabihuza gute byumve neza. Yaje kugusura bisanzwe se aje kugusura bisanzwe avuga ati n'ubundi ngiye kwitereza. Oya hari umukobwa uza kugusura bisanzwe mutanavuze ku iby'imibonano mpuzabitsina yewe nta naho byigize biza. Hari imvugo iri hanze hano basigaye bavuga ngo ngiye kwiteza urushinge avuga ati ngiye kwiteza urushinge ubwo ni ibyo nyine. Mwana ajya kwiteza urushinge akaba arira. Ariko ntago njyewe ndi kubyumva neza mwana. Nabi ni ukuri ndumva kamara na kamere nabi. Mbabarira umere urukundo n'umukobwa ubundi dusoze ikiganiro. Mumere urukundo. Urukundo se uyu mukobwa nabonye ni ikigo nyamukunda yegora kandi nibyo ubwo butumwa twatimo turaha abantu kuri urebe hano iki kiganiro impamvu tugikoze ni ukugira ngo dukore icyo bita urujijo ubintu biri hanze ko hari umukobwa abantu bakora imibonano mpuzabitsina iri mu kajagari. Hari igihe utegera umukobwa akaza kugusura urumva yego mutavuganye ko murakora imibonano mpuzabitsina akaza ukanamwakira pe yarangiza ashaka kugenda ataguhaye yarangiza akashaka no kukubwira ngo wongere umuzungire ngimusubizayo. None se hari gahunda yo gukora ntwa iba yaje none ubwo aba yaje aje muri ntwa narya yego akavuga ati niba ngiye gusura umujama wanjye yambwiye ngo musure man nanjye ariko kuki mutababonete ariko kubera iki ubundi mutabyumva ngo amafaranga y'icyuzi mujye muyabaha niba ateze mu kugenda no mu kugaruka umva yuko ugomba kumutegera ariko mba ngomba kumutegera yanampaye ariko se ni ikiguzi. Winnie reka nkubwire ikintu kimwe cyonyine niba njye Winnie nkubye ni Winnie kuwa gatandatu uzambonera umwanya nzawubona. Winnie mbabarira ngusaba ikintu kimwe ngiyewe ndagukunda nubwo dukorana aka kazi kamwe nge niba uzi ko tuzakorana sex mbabarira ngwino akaza bizi tunakora se hari no muvuga ati ibyo bintu ntago turi buze kubikora nabwo twanabikora bikarangira mubikoze nikosa kugira ngo nabyemere ngiye kuba nahamagara umukobwa niba nzi ko ari nshaka ko dukorana sex mbimubwire niba ashaka ko tunywe niba ari ukora akazi dukora akazi. None se niba ari ukuza ngo munywe murye umuntu reka tuganire. Umwana w'umukobwa arakarabye yambaye umwenda mwiza wikwize yarimakiye afashe Bibiliya ari mu munsi wo ku cyumweru agiye gusenga uramuhamagaye nka saa tatu ngo nuva gusenga uce mbere yo kuza gusenga mu mashuri hehe ndi mu rugo ajya ku mukobwa kuko ati ndi mu rugo cyangwa se ngiye gusenga ukamwa ati sheri urabeshye ugiye gusenga man amwe shashu komeze neza wangwiriyemo ni ukuri kw'Imana igiye gusenga icyo gihe nubwo yaza mu rugo nyine hacyo bita gufosinga ni satani icyo kumushaka. None se wowe umuhamagariye iki? Umuhamagariye iki niba udashaka kuryamana nawe? Tegure bimukwa nushaka umubare n'amezi atatu azajya kuza azave mu rugo azire muzanye mu bwati njyewe n'ubwo ntashaka azashimya i Kigali ibyo ntabwo abahungu babyumva bro. I Kigali ibyo ntabwo babikora ntabwo bibakora ego ko ntabwo uraryamana n'umuntu umuwe bwa mbere mu gihe cy'itafu ego ko mana ego ko ubwo si ibintu bibaho ibyo bintu umunsi wa mbere ubwo si ibyo ubwo se wamwaka nimero mutazapanga. Oya umugahura bisanzwe hari n'igihe umuntu ahura no muri anniversaire ya leta hana sha hari ikintu abantu bitiranye icyo bita gutegura ni iki umukobwa wenda niba Winnie fasha akanimero ko uyu munsi wenda tuvuga ko harabura amezi abiri kugira ngo umwaka urangire mu myaka ibiri ugenda ugigira amezi abiri. Amezi 2 yajya kurangira ubwonko bwe bwaramaze kwakira ko wenda kuri bonane tuzakora sex. Mujye mukora ibintu biri kiriya. Ubwo se upfuye bonane itageze inkapfa ugapfa utarongoye. Ababyeyi babyara abahungu, uzi ababyeyi batwita abahungu ukuntu bangana bakazamurongo. Reka dusoze Gita. Yewe Gita wakoze cyane. Salamu twatutubika icyo kiganiro nzakireba. Urwa wakoze cyane. Nawe sheri wakoze cyane.